Ubwo urumva biri kugenda ako se. Benda ntabwo ariko bose banganya inkoresho, sibyo? Ufite nini, harangwa abagira inini n'abagira ntoya. Benda tuzazana umuntu ufite inini n'intoya batubwire uburyo nyine bigenda muri ugomba kurusha. Numva bikimeze uko bitameze kwa kundi cyabaye iki. Ako kantu niyo mpamvu sigaye numva ati uriya mwana tutari twamubyara, umbwira ngo twite inda mbere y'uko tumubyara, numvaga bitameze neza. Ati uko nabikoraga siko byari bimeze, bivuze ngo wa mugabo bavuga. Abazanye umutipe wa mbere ati mba rugezaho ntugezeho umugabo wagejeje. Kubera ko umugabo yamubwiye ati aho nagejeje, aho ngeze ndahazi. Aho agejeje arahazi. Abe ubwo yumvaga ko ariko arahasanga. Umugore ati mbabara ntugezeho umugabo wagejeje. Ubwo mutipe aragize. Muri wa mugore aho azanyura hose abantu bakagenda bamuvuga ati uyu ni wa mugore ufite ikintu kimwe, yabaye nk'ikibase. Twongeye kubaha ikaze abakunzi bacu, mwe mudukunda, mwe mudahema kutwereka urukundo. Ndi kumwe na Tonto Musa. Umva, umunsi tubazana amakuru meza. Rero tuje dufite ikibazo cyeze muri iki gihe. Hari ikibazo giheze mu bagabo n'abagore. Ikibazo cyeze ni iki ngiki. Rero ndashaka ko tukiganiraho. Tonto Musa, wari uramarika? Okay, ndamahoro kabisa. Amakuru y'iminsi? Amakuru ni meza. Nk'ibisanzwe murambikubwira, uhora wambaye neza. Uratinya ugafata amabya y'umugabo ukayakanda, ejo ntabwo uzayakenera. Nimba nta kanzu yangiyemo, nta nubwo bikureba. Jesus. Uyu nguyu bamufunga kuko nta kintu atankorera kimwe. Ikintu cya mbere kinambabaza Nta kibazo. kuba yankuriye amabya byonyine. Uyu mugore nibwo yakoze amakosa akanda umugabo w'amabyaye. Igihano bagomba kumuha ni ukurara muri gereza, akumva ko ikosa ryo gukanda amabya ari icyaha. Musaba imbabazi kuba yakanze amabyaye. Ngo namukande ngo mubabaze, kuba nayakozeho byonyine nabikinishije kuyakoraho, ndamusaba imbabazi. Koko se? Ese uninde ukwambika? Uzi uburyo ubu nyine uhora wambaye? Ntabwo ubaho, ni ukuri. Sha, biterwa n'imyenda mba nateguye nyine. Madamu aba yakwambitse? Ni amadamu, biterwa n'imyenda mba nateguye nyine. Ese Tonto Musa bamwambitse cyangwa niwe wiyambika? Njye niyambika. Okay, ni byiza, ariko ni ukuri wumve ko utisondeka, uhora wambaye neza. Murakoze cyane. Ikibazo rero nashaka ni ikintu nashaka ko tuganiraho cyeze ku bagabo n'abagore. Uri kumva hari inkuru imaze iminsi mbona, nshaka ko tuyiganiraho njye nawe nka Tonto Musa. Umugabo n'umugore barashakanye, benda bifashiremo gake. Ntabwo ariko bose, hari abifashijemo bake, hari abashakana bakennye, ariko bo bifashijemo gake. Bagize ikibazo, barabyaye. Ntabwo ari ikibazo, kubyara ni Kubyara ni umugisha. umugisha rero. Barabyaye, bamaze kubyara umugore agize akantu ke, reka tuvuge nk'impanuka. Impanuka, abyaye undi mwana, undi adakuze. Ubwo ni indahekana. Inkurikirane. Cyangwa se indahekana, reka tubivuge uko nguko, inkurikirane. Sibyo? Babyaye, bafite abana babiri bakiri batoya, cyangwa se hajemo n'uwa gatatu. Uri kumva? Ubwo uri kumva uburyo ibintu bimaze. Ariko icyo nshaka tuganiraho, iyi nkuru yarambabaje, njyewe nje kuvuga. Guys, umugore n'umugabo murashakanye, murabyaranye, uri kumva mugize aho mushyira amabanga y'urugo rwanyu hanze. Hanze. Uri kumva ugasanga umugabo ari kubwira umugore we, bararwanye, mugize ikibazo cyo kurwana ku byo mutumvikanaho mu rugo, sibyo? Ariko murarwanye, ubwo uyu mugore wawe uti ni wowe mwaryamanye ku nshuro ya mbere akibumbye, uramubumbuye. Oya, njye byambabaje, uramubumbuye, noneho mugezeho. Wenda asanga atari we. Oya, yanamubaje, ari abandi bamubanjirije. Oya, bene ko tuvuge naho yaba yaramubonye, Ese uramujyanye yaba yaramubanjirije. Yamujyanye Urukumva? n'isugi. Nyine niyo yaba yaramubanjirije, ntabwo umugabo, umugore wawe. Wenda twebwe turi kuvuga ku nkuru y'umugore washatse n'umugabo atarabyaye, tubyumvikane. Umugore aramubyaje ubwa mbere, mpambe umutenda ya mbere, umutenda ya kabiri arabyaye. Uwo mugore ntabwo azaba akimeze nk'uko wamushatse ubwa mbere atari yabyara akimeze, sibyo? Ikibazo mfite ni iki: ni ukubera iki umugabo n'umugore amabanga yanyu y'abashakanye muri kuyashyira hanze muri ino minsi? Umugore ugeraho umugabo abwira umugore we ngo wabaye, ngo ubundi ko wabaye ikibasi, uri kumva? Ubu ni haniki, ni hahandi uwo mugore asa agira umujinya. Ariko ubwo urumva ko umugabo atamwizera. Oya, uwo mugore asa agira Nta umujinya. kizakimugirira. Ntabwo ari ibyo kuvuga icyizere nyine, kandi urangiriza iyo nkuru. Uri kumva? Wowe urabivuga uko ubitekereza nyuma. Noneho umugore yagize umujinya, we n'umugabo bararwana. Barwanye, umugore nawe afata, uri kumva, kunuza arayakanda boro yarayakanda. Ubugabo bwe. Umva ngo yes. Ariko ngewe Mana ibyandakara, niyo mpamvu ndi kuvuga bino bintu. Yarayakanze, kandi ngo hari ahantu h'abagabo hararyana. Tonto, uratubwira. Oh, yes. Uyu uraza kutubwira ngo hari ahantu hararyana. Niyo kantu. Ngo yarafashije arabikanda koko, arabikomeza, ngo arakanda bro, yarakanze. Kubivuga nkaho nari mpari, ariko byambabaje. Ubundi ni gute byagakwiye nyine, ni gute twabigenza iyi mico icika? Ubundi ibaze nawe iryo nkuru kuyumva. Umugabo agera aho abwira umugore we ngo wabaye ikibasi, ariwe babyaranye, uri kumva? Umugore nawe ageraho afata agakanda iby'umugabo we, uri kumva? Ibyo ntabwo ari ibyo byagakwiye gucika, leta ikabica ibyo bintu. Niyo bakarwanya, ntabwo bagakwiye kuvuga gutyo. Uwo mugabo njye ntabwo namwemeye. Ikibazo ni uko babivuga n'abana barabahari. Aha urabivuze, umwana wawe azakura ameze gute? Abana Mama afite babaye. ikibasi, icyo kibasi mfite amatsiko yo kukimenya. Ese ikibasi ni igiki? Eh? Kuniha aba anihishwa n'iki? Uri kumva aka kantu kuvuga ati wundi unihishwa n'iki ko wabaye ikibasi? W'umugore na mana, iyo story mana yankoze ahantu bwayo. Iyo story ibabaje. Irababaje birenze. Urumva ni ubuzima bwo mu rugo nyine Ni buba ubuzima bwagiye bwo mu rugo hanze. Babushyize hanze. Buno hari ibintu abantu twakwiye kuvuga n'ibyo twakwiye kuvuga turyamye. Ukaga ati: "Chéri wanjye, rero rekeraho kuniha, urambangamira." Rero reka tuvuge gutya, kubera ko kenshi wasanga ibyishimo by'abagore biba muri uko kuniha cyangwa se gusakuza. Hari abaniha, hari abasakuza, hari abarira, hari abavuza. Kuvuga ngo Uri kumva? Oya, ntabwo byambayeho, ariko nanjye nza ko nanjye ndi umukobwa, ndi igitsina gore. Uri kumva? Nanjye ibyo byishimo igihe nzabigeramo, nanjye wenda ubwo mfite sound yanjye nzakoresha. Uri kumva? Ni gute nyine umugabo n'umugore bifata akajya kuri kamera bakavuga ibyo bishego, bazi ko abana babo bazabyumva? Uri kumva? Bazi ko abaturanyi babumva. N'ubundi wa mugore aho azanyura hose, abantu bakagenda bamuvuga ati: "Uyu ni wa mugore ufite ikintu kimwe, yabaye nk'ikibasi, yarashwanyutse, yabaye ikibasi nyine." Nabumva. Ariko babemo kwica na sosiyete nyarwanda. Yigo nabyumva, umugore aba bwati mwamubwiye iki? Ambasi umugabo wabivuze. Umugabo we wenda agenda gutya ati: "Umugore yarayakanze, wabaye iki?" Si umugore wawe wayakanze, si wajya uvuga ngo afite ikibasi, akagira ubushaka. Ibintu ntabwo ari byo, ibintu byambabaje iyi nkuru iyi. Ubundi biriya bintu aba ari byo mu gikari, mu gitanda. Niyo mpamvu tuje kubiganiraho. Impamvu yo Guys. kubyasasa, kubimenyekanisha, abaturanyi babimenye ibyanyu. No mu gikari ntabwo ari ibyo, mu gikari n'abana babumva, ni mu gitanda. Uri kumva? Nimba mwaragize amahirwe, mwaragize, sinavuga ko ari wenda Ariko reka mwaragize nkwereke. umugisha muke mugakena, uri Reka kumva? Ntabwo ari ngombwa ibi byose byasasa. Biriya boro biteye, ubundi biterwa n'ukuntu inzu yanyu ingana mubamo. Oya, inzu ze. Oya, reka nkubwire impamvu, sibyo? None se mba mufite icyumba na salo, sibyo? Hari n'ababa mu nzu chambrette kandi bafite abana batatu. Urumva nabyo ibyo muzagana byose abana bazaba bari kubyumva. Sibyo? Ariko umugabo n'umugore Usanga bagira isaha babikorera, tugenda no ku murongo. Nimba abana baryama bose saa 8 z'ijoro bakaba basinziriye, wowe n'umugabo murabyuka mukanoza, mukagera nyine uri kubyumva, abana benda mukagira benda iminota mugira abana bagakanguka mwasoje, cyangwa se mukabireka mukazajya mubikora abana badahari. Okay, nabyo birashoboka. Nabyo bintu tugomba kubyigaho. Aha sinzi ko byose bose babyihanganira. Ku buryo njye nawe twakora ibintu abana bari kutwumva, kandi ngo binavuga, njya numva ngo biravuga, simbizi, njye niko mbyumva. Nyine urumva Ababikora baratubwira urumva muri ni ya comment majwi ngo biravuga. Ni ya majwi atuma akangura n'abana. Ya yandi umugani wa mugabo ngo umugore araniha kandi warabaye ikibasi. Cyane. Ubwo umugore araniha agakangura abana, babana akabyumva. None ubwo bashobora kuvuga ati: "Se kumva bimeze gute? Mama baye iki?" Ntabwo nzashaka, ariko Aho nzashaka. kuvuga ngo Ndabihinduye. Ari ukuntu, sibyo? Nk'urugero, Twagiye muri douche se ubundi tukabikora muri douche kugira abana batabyumva, nkanihira muri douche aho kuza abana babyumva, kubera ko abana bacu nta burere turi kubaha, uri gusanga akana Urumva nabyo ejo abana bazirwa babivuga nyine ngo: "Mama, numvise papa arimo gutya." Ngiye biri no kuca Numvise mama ugasanga umwana arira. w'imyaka 6 ngo mfite chéri ku ishuri, uri kumva? Kandi ku i chéri we ugasanga uzi ko kanaka na kanaka ngo bagize gutya na Ariko gutya. n'ababyeyi barabivuga ati: "Hari ukuntu wicaza umuhungu atakufite umwashara wawe ku ishuri ameze ati." Ibyo barabikora. Bera ntabwo ari ibyo, babyeyi, ibyo bintu mubyihane, ntabwo ari ibyo. Ntabwo umwana uza kujya umubwira ibintu by'aba chéri, ni hahandi bya bintu by'ikibasi turi kuvuga. Izina ry'Imana bizageraho bikaba umuco. Gati umugabo wa mbere, umugore we niwe wavuze ati: "Nanjye umugore wanjye ni ikibasi kandi araniha." Ati: "Nanjye arataka rero yabaye ikibasi ntari nashakana nawe." Bize no mu rubyiruko. Ibintu ntabwo Ariko ntabwo baba bizerana nyine. Ntabwo baba bizerana. Nk'urugero, sibyo? Umuzanye wenda atarabyara, mubyaje umwana wa mbere, wa kabiri, wa Ni gatatu. wowe umupanuye, bavuga gupanura, ni wowe No, umupanuye. byose bihuye, Nta soni. Nyine aramupanuye. Erega nawe tekereza umubiri umwana acamo. Nyine hari ukuntu umugore abyara ufite umwana ufite nk'ibiro 2, ufite nk'iki, intene haramupanuye. Kwanga kugira ngo umukobwa apanuke ni wowe ubigiramo uruhare, wowe mugabo. Ntabwo umukobwa yapanuka wowe utabigizemo uruhare. Byambabaje cyane, ariko gira icyo uvuga. Kagiye apanuka ajya n'ahandi reka nabyo nabyo birashoboka. Ubwo ho ni uko harimo akaki ikintu cyo kutizerana. Nibyo nkubwira nyine. Hajya ahandi akaza, nk'urugero, hari akantu narebye. Umugabo nyine yakoze ibyo akora n'umugore barangije, ati: "Aho utize nda." Ati: "Yeee, ikimenyetso kiyasize." "Aho utize ndahazi." Urumva? Ati umugore aragira ati: "Nta kibazo rwose, aho usize urahazi." Urahazi, urahasanga uko wahasize. Umugore ati: "Nanjye uze aragwereke." Ateka kilometero. Kilometero aho yagarukiye. Oya, uko uyijyanye reka ndekure, urumva? Noneho umugabo ajya mu kazi nyine muri mission. Umugore nyine, urumva hari abagore nyine batagira gutya, batanyurwa. Reka mbicishe muri iyo nzira, abagore batanyurwa. Urumva? Abazanye umu type wa mbere ati: "Mbara ugezeho, ntugeze aho umugabo wagejeje." Kubera ko umugabo yamubwiye ati: Aho ngeze ndahazi." Aho agejeje arahazi. Abe ubwo yumvaga ko aribwo arahasanga. Umugore ati: "Mbabara ntugeze aho umugabo yagejeje." Ubwo umu type aragize aragenda, haza undi ati: "Nturenze aho umugabo yagejeje." Ubwo urumva biri kugenda ako se. Benda ntabwo ariko bose banganya inkoresho, sibyo? Mm. Ufite nini, hari ngo abagira inini n'abagira ntoya. Benda tuzazana umuntu ufite inini n'intoya batubwire uburyo nyine bigenda muri ya. Bari kuvuga ibintu bibaho mu Oya, nibyo buzima kabisa. buri munsi. Wiseka. Aba ntabwo ari Uri guseka. kumva? Hari ugira inini n'intoya. Benda tuvuge ngo umugabo we yari afite intoya, agati hari aho ngejeje ndahazi. Undi araje arengejeho gato. N'undi araje arengejeho gato, ashyizeho yumva yabaye ikibasi, umugani aha mwana. Ati: "Aho nagejeje ko mazi ko mana harenze." Ehe, ninde waje? Bimeze biti? Ati: "Uko hari hameze nuko." Hari ibintu Ntabwo ariko masanzu. Nk'iki kiganiro cyakiribwa n'ingeri zose, sibyo? Hari abana bakireba. Mbega ni urubyiruko, ni abakecuru, ni abasaza, ni abantu bakuru. Ariko bibaho. Bibaho mu rugo, mu mago y'abantu rwose. Twe bibaho turi ku cyane. kiganiro cy'umugabo n'umugore. Unyitanya bati ni kwa kundi usanga umugabo n'umugore bashakana, bakagira umugisha muke, bakabyara abana batabashije kurera, sibyo? Cyangwa se batabashije kwitaho. Ariko Ugasanga n'ubukene byo birabituma. Nyine ubukene niyo ntandaro ya byose, kubera ko ntabwo mbyara, niyo njya mfite amafaranga nanabyara buri umwana ugira ukwezi mbyara undi abyara ukwezi, ugira abyara undi ugira ukwezi, kuko mfite amafaranga yo kubarera, ngura amata, ngura za ki na za ki, bakarerwa. Kandi leta iratubwira ngo tubyare abo tubashije kurera. Kurera. Ariko akenshi abakene babyara abana benshi cyane. Bakagora abakire, genda bazi, ugasanga umukire ufite ubushobozi ntabwo arimo arabyara, mwabyaye abakene, abakene bakaba aribo bafunga urubyaro, bakajya kwa mukabafunga, mugabanya kubyara n'ubu. Ariko barabigabanyije, leta ni ukuri barabigabanyije. Leta yabijemo baragabanya. Baragabanya, ni byiza cyane. Nabo bababyaye nyine aha leta irabafasha. Nose hari igihe, nk'urugero, hajya babivuga ati ngiye nimbyara aribwo bwa mbere nzabyara umwana umwe cyangwa babiri, Imana ikagira gutya igakubita bane ako kanya. Cyangwa batanu. Nabyo birashoboka. Ewe. Gakubita bane ako Kandi kanya. warafa sinzarenza abana, ukanarahira ngo sinzarenza abana babiri, ukabyara. Nyine urumva ya budget yateganyije y'umwana umwe cyangwa babiri irapfuye. Bane baraje, batanu baraje, sibyo? Ni ibibazo. Niho usanga nyine ubukene buva, urikumva? Noneho wowe ubwo niho usanga amakimbirane mu rugo yatangiye kuza, ati ko nakubwiye ngo tubyare abana gutya, ukabyara ukaba uzanye bane. Urumva? Aba ni abanjye. Nabyo bibaho Atabasaba. Niho usanga rwa rugo rutangiyemo Ati umwana akantu. urabona adasa nka Honore. Oya. Urabona umwana adasa nka Niho usanga Abaturanyi niho usanga urugo, niho usanga umuryango utaba ahagiye ativuga ati hakoze uko ari abana atari abawe. Ati Ati uriya mwana ati si nabonye uwawe. wa mugabo wa nuza iwanyu ari kugenda Ati areba. uzarebe uriya mwana si uwawe, nubwo ubona umwita umwitaho umwitaho umwitaho, niho usanga amakimbirane Ibyo bintu mu birahari. rugo. Ibyo bintu nyine bibaho, ugasanga Niho umugabo usanga arera yicaye mu kabari, ati uriya mwana si uwawe, akabikubise mu mutwe. Nakuzuyaza akabikora. Yasinda akakubiyaza akakubita. None na bya bindi Ati babitse nsobanuye ukuntu umwana atari uwanjye, umwana ndera. Umugore ati se hari undi mugabo tubana mu rugo? Si wowe. Si wowe. Si wowe ndyamana nawe. Ati niyo mpamvu ugomba kurusha numva bikimeze uko bitameze kwa kundi cyabaye iki. Ako kantu niyo mpamvu nsigaye numva ati uriya mwana tutari twamubyara, umbwira ngo twite inda mbere y'uko tumubyara, numvaga bitameze neza. Ati uko nabikoraga siko byari bimeze, bivuze ngo wa mugabo bavuga nibyo koko, uyu mwana ntabwo ari uwanjye, ugomba kumbwira aho umwana ari. Ugasanga niho barwanye. No kwicana birimo biba. Wa mugore niho agize wa mugabo, cyangwa se bakanicana. Nabera bavuze ngo byo gukanda ubugabo bw'umuntu ntabwo yabyemeye muri sosiyete Iriya story nyarwanda yambabaje kabisa. ni Ntabwo ukuri. byemeye, babyeyi bacu biriya ntabwo byemeye, hari ahantu harababaza, ni nk'uko Oya, babikanda ariko ku ibere. Wivuga ngo babyeyi Sibyo? bacu, ibere ry'umukobwa nawe hehe. Ariko Ariko bararikanda. Bararikanda. Oya, bararikanda ariko mu buryo bw'ibyishimo. Nyine impamvu mubwiye Numva neza. Ubwo nawe kanze mu biwe. Ariko ushyizemo ubugome, akabuye karimo agaturitse ntabwo nibyo. Mana yanjye. Nibyo turimo turavuganira ibi, tuba turaganira ibintu, tunagira inama abantu, urukumva? Tujye tubagira inama, ni hari ibice bitemewe gukorwaho muri kurwana, urukumva? Oya, nta mpamvu, bya bintu si byiza, si byo wakwigisha umuntu. Ikibazo ni uko nabyo ubikora ukajya kwigamba. Ukabigenda ati umugore wanjye sha tuburusa ureba ibere uza kuza kumubona nanyura hano mu kanya urareba ko Ati amabere sha, ati utangiye kuzana aya manyashi kandi agiye we ko utangiye kubyibuha, waje ungana gute? Ugasanga umugore biramubabaza. Nibyo nyine nkubwira. Mu ngo bibamo, ariko nanone ngo narwo rutagira intonganya, ngo urugo rwose aho ruva rukajya rugira intonganya. Niyo mpamvu Ariko batongana nta ntonganya ibaho. Ku bintu bigiye ari ibyiciro. Wenda njye nawe turashwanye, wenda turimo turatonganya ku by'akazi, sibyo? Bera tubishwaniyemo, burakeye mu gitondo dusubiye mu kazi kubera ko dufite akazi. Abandi bari mu ntonganya, barimo baratongana, umwana ntiyariye, umwana byagenze gutya. Abandi bari mu ntonganya bavuga ibyawo mu buriri, noneho bari kubivugira he? Ku musozi aho rubanda ibumva. Rukumva rero ni ibintu byinshi. Njyewe inama nabagira ni uko batashyira ubuzima bwabo hanze. Mwirinde gushyira ubuzima bwanyu hanze. Urugo rwanyu Nk'abariya ntabwo baje kubashyira bagajya kuri hanze. social media, abantu bose nibyo bari kureba. Urukumva abana babo bazabireba. Ntabwo uzabwira ngo ninsiba video yawe mfite, n'undi azayisiba nyine y'ibintu nyine. Biriya bintu byica n'abana mu mutwe reka. Yes. Biriya bintu byica abana mu mutwe, Cyane. bituma umwana atiga neza, bituma adakura neza mu bwonko. Umwana ni gute azajya kuri TikTok? Basigaye banayikunda kubi, akajya akumva ikibase, ikibase azagira amatsiko paka akimenye. Kandi abana iki gihe basigaye bazi ubwenge, basigaye babwira mu nda ya mama wabo. Ejo azajya kukibaza mwarimu. Teacher. Ati: "Mwarimu, uko nabonye mu rugo bimeze gutya, papa wumvishe abwira mama ngo ni igiki?" Bisobanura iki Byagenze uriya? bite? Yego, kumva rero bikomeje kugorana. Mwe abagabo, mwe n'abagore, urubyiruko muzaje mwege muri guteganya gushaka. Natwe kandi natwe turivuga ko natwe turateganya gushaka. Turakuze, tureze, ntabwo tweze cyane, ariko turakuze. Man, ibintu tubihagarike. Duhagarike ibintu byo gushyira ubuzima bwacu hanze cyane nyine ngo turengere. Shyira life yawe hanze, ariko atari yose, ugira aho Wowe ntabwo ugerera. gushyira n'ubuzima bwawe hanze. Kumva bari ushobora gushyira ubuzima bwawe hanze ari ikintu Shyira ubuzima bwawe hanze cyakubayeho. mu bintu bigira akamaro. Bigira akamaro Sosiyete. sosiyete, sibyo? Ubona ko hari Ushobora no kuvuga ati: "Njyewe mfite umushinga ubyaza ifumbire." Oya, hari n'ikindi ushobora kuvuga ati: "Ubuzima bwanjye hari ikintu nahuye nacyo, sinshaka ko mugenzi wanjye ahura nacyo, reka nyivuge." Ntabwo ari cyiza, bakirinde. Umusore arajya kuri kamera ati: "Umugore yankanze kuriya, umugabo nanjye yankoze biriya." Biriya ni ibintu. Noneho birangira biyunze sha, biyunze, ariko n'ubundi bagize ute? Bishyize Ushobora hanze. kuvuga ati: "Nta mpamvu yo kwivanga n'umugore n'umugabo mu bintu byabo." Ubwo n'umugabo ngo bararwana. Umugore akarahira ati: "Sinzasubira ku mugabo," ariko umugabo yamucyura ati: "Mbwa," ati: "Kanongere mumurize mfe kujyayo." Ese njyewe ndashaka kubaza, biriya bintu basezerana, sibyo? Babanza umutungo. Uzi ibyo kuvanga umutungo bitanibuka story y'umuntu navuze umaze mw'ino minsi wakoze ubukwe. Nyuma nyine babanza umutungo. Urabona ugushimira abantu bakoze mu gikwe, yahise abwira umugabo we ngo: "Chéri," ngo: "ubu tuvanze imitungo." Abantu bajyaho, bajya mu ma comment, urukumva ati ati ntiyari akurikiye imitungo. Nyine bavanze umutungo, bariya bavuga ngo bavanze umutungo. Buri wese n'ubundi kiba kimuri hafi n'icyo abatekereza. Rega nibyo. Ngo ako kantu ujya kavuzemo. Ariko urumva ko ngo atazagera ku rwego rwo kurira ngo yabaye ikibase. Bariya nyine baravuga ngo Kubera ko aba yaravanze uwo mutungo nyine. Bariya bavuga ngo Ese ubwo yarara bavanze ko yabaye ikibase. Ngo bavanze umutungo. Ariko hari uburyo umuntu barabivugamo Dusezeranye. ugasanga ari kuduha gutuma dutera comment cyane. Muvanga umutungo namwe. Dusezeranye ivangamutungo, sibyo? Dusezeranye kubyara no kutabyara. Dusezeranye nyine ngo harya ngo gupfa no harya ngo tuzatandukanywa. Ngo n'urupfu sha, reka reka, ibyo sinzabivuga. Niba ashaka uzambwire ngo subiramo, sinzabivuga kuko Mba nyine chéri, ntabwo nzabivuga. Nta rurimo. Nta rurimo. Mba nyine Tandukanywa n'urupfu, uzakena ngende. Mba nyine kubwira impamvu rero ibintu basezerana, njye nasanze atari byo. Njye nasanze ibintu atari byo. Kubera iki? Biriya ngo Bagomba guhindura amasezerano rero y'abantu basezerana. Tuvanze ivangamutungo. Dusezeranye nyine urupfu nyine. Ngo tuzatandukanywa n'urupfu. Tuzatandukanywa n'urupfu. Yego. Niba nasanze atari byo, babeshya. Barabeshya rata. Kuko reka nkubwire, mushobora gutya gusezerana, mu gitondo ukajya kwa noteri tuje ngo utugirire dutandukanye. Turatandukanye, kandi ngo muzatandukana n'urupfu, mukanarira ari amarira. Aho ati: "Se ni iki kintu ko mwejo mwaje muvuga ngo mutandukanyijwe n'urupfu, aka kanya urupfu rubagezemo?" Aha jya ubabwirira. Urumva? Ariko njyewe nasanze abantu babeshya, bavugisha ukuri, sibyo? Nuriya muntu yabivuze ati: "Chéri, biriya duvanze umutungo," yavugishije ukuri, sibyo? Ngo bavanze umutungo. Ati ubu uburyo bivuze Njye nawe abantu tuvanze muri umutungo. Comment baravuga ngo ukurikiye imitungo, nta rukundo ruhari bitewe n'uburyo Be kumuseka, be kumuseka. Yego. Kuko abenshi niko babikora none. Ati ubu chéri tuvanze imitungo. Abenshi niko babikora. Reka nimba rero wavugishije ukuri, we yagiye amarangamutima yashyize hanze, sibyo? Yavugishije ukuri. W'amarangamutima yashyize hanze, yavuga ati cyane. Urumva nta mpamvu yo kugenda ngo ejo mutandukane, kandi mujye mwaraha imbere y'Imana mwarabivuze. Muri make ushatse kuvuga ngo ibyo barahe bajya babishyira mu bikorwa. Babishyira mu bikorwa. Nimba mwararahiye ngo muzatandukanywa n'urupfu, tegereza. Ni ukuri mwabaho nabi, mubwirirwe mu burare, murye neza, mutajya neza, ariko muzatandukanywe n'urupfu. Bategereze urwo rupfu. Urwo rupfu murutegereze, yewe murarwanira singa mubikora, aribwo njye ubikora. Kujya kuhakubita se. Urambabaza nara. Oya. Mugomba kuzajya mukurikiza ibyo amategeko ya Repubulika y'u Rwanda ibabwiye, mukanabikora, si bwose nibyo barahira. Urukumva ubwo mugatandukanywa n'urupfu. Usanga impeta mbabambitse kwa Abatandukanywa padiri, n'ubukene ariko. Kandi bararahiye. Cyane. Ibyo rero ntabwo ari byo, guys. Nawe mujye muri comment, Nk'urugero, mutubwire sibyo? uburyo mubyumva cyangwa se mubibona. Ugiye muri banki, ufashe crédit, sibyo? Yego. 100000000, ukoze ubukwe bw'agatangaza, sibyo? Ubuze yo kwishyura, sibyo? Ubuze yo kwishyura, kandi wa mukobwa wamuzanye umubwira ngo mfite amafaranga, sibyo? Umugore aje. Mfite imitungo. Ako kanya arimo kwireba, banki ati cyamunara. Umugore ntabyumva. Urumva bazagumanya ya masezerano basezeranye? Oya, ati wowe waze nari nzi ko uri ubukire, none ngo n'ubukire nahize Nayo twareberagaho nayo. Ati ntabwo yari iyawe. Ntabwo yari Wari wajya gufata ingwate wowe, ntabwo mbanye nanjye Urumva amasezerano. Imyenda nazagaruka kuyitora, warambeshye ikinyoma. Urumva amasezerano Bwiza ukuri, tubane uri ayoyoka rero. umukene. Tubane uri umukene. Icyiza ni uko bavugisha ukuri, bakaguma ku ihame bavuze. Kandi isezerano muba mwarahanye muryubahirize. Cyane. Satani ntakomeje kubashuka, ari kubashuka muri ino minsi, ariko we arimo arabashuka, akomeze abashuke, Imana izabemeza, izabakaraba umunsi umwe, izababwiriza. Tumwe nzakora ikiganiro cyo kubwiriza. Nuko rero iyi nyine icyo twavuga cy'ingenzi muri iki kiganiro twavuga ni uko abantu mwajya mwubahiriza amasezerano mwahaye, kandi mukareka kwishyira hehe? Ku karubanda. Karubanda. Public. Yes, nuko ibintu. Njyewe ikintu nakora nakongeraho, mugabo nawe mugore, nimba mugiye muri cya gikorwa cy'abashakanye, Aricyo twashyizeho cyane. Mwe kucyumvisha abana. Abana, nimba binavuga cyane, mujye muri douche. Wenda wenda muba mu nzu niyo ifite icyumba ni kimwe na salon, sibyo? Ufite abana bageze muri batatu, bane, aho kugira ngo ibyo bintu mubikorere mu nzu, muri iyo nzu, najya gushakisha inzu yindi. Muri Nta bushobozi ufite, Oya. Jya muri douche cyangwa muri Oya, toilette. douche nawe, Ariko nibyo. Oya. Nase Toilette. reka nkubwize ukuri, witonde. Oya, oya. Witonde, buretse gato. Ntabwo uzambwira ufite abana bane, uba mu nzu imwe, icyumba kimwe na salon, murara mu cyumba, abana barara muri salon, uzambwira ngo uzajya gushaka indi nzu, uzayikura? Oya, reka nkubwire. Ibyo Oya. nayo ni ibindi bintu binini. Ntabwo namvuga ngo inzu, ntabwo mvuga inzu yo kugira, tukajya kwifashisha ya ma chambre nyine yabigenewe, aho kugira witeze Uzakuraho abana. amafaranga yo kuyagira? Oya, 500 ntabwo 500 se, 500 byahahira abo bana? Mani igiye gukoma, 500 byahahira abo bana, bakarya nijoro, bakanabona ibyo barya ku manywa? Uragenda 500, mukora ibintu bya iyo mibiri yanyu mwagiye muyikubita. Ujye umenya ko umwota. Mubiri njye mbagarukiye, imibiri irakururana, sibyo? Urabajya. Ushobora no kurara mumeze neza, ejo mukaba mumeze nabi. Nabyo birashoboka. Ntabyo nzi njyewe na bera. Nuko utarashaka kuzaba. N'ubundi ndi hafi gushaka. Wow, ni byiza kabisa, urakoze. Munshyigikire, mumbwire courage muri Guys, comment. mumushyigikire kabisa. Yego. Anabella wacu agiye gushaka. Ngiye gushaka sha, baranjyanye. Ni mu diaspora. Nanjye ejo Ni mu diaspora. Tubyihorere. Wamutubwiriye hose. Oya, tubyihorere. Okay, ngareka dusoze dusoze ikiganiro. Ikiganiro, mwakoze kudukurikirana cyane. Mwakoze nawe kwitabira. Kandi mwakoze guys, turabakunda cyane. Niyo mpamvu tuba twicaye hano kugira ngo tubabwire iby'amarangamutima yacu Ni ukuri. ku byo tubazaniye, mutubwire, Ibyo mutugire tubazaniye inama. kandi tubafitiye andi makuru mashyashya. Guys, wowe niba ushaka ikiganiro cyiza, gana Inze Talks. Inze Talks. Kandi Niba ushaka kuruhuka mu ikiganiro mutwe, nacu. gana muri Inze Talks, sibyo? Kandi nawe turagutumiye muri Inze Talks, waza ukatubwira niba ufite igitekerezo cyawe, ushaka ufite ikibazo cyawe, nawe waza ukatugira ukakitubwira, tukakibwira abasangira. Mwandike muri comment bose ikibazo afite, cyandike muri comment. Wakoze kwitabira ubutumire N'inama bwacu. twanayikugira. Yego, wakoze kwitabira ubutumire Cyane ko bwacu. murakoze cyane, kandi mwe murakoze. Ciao ciao, nawe utaha. God bless you. Bye.